Murakoze, murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuba mumpaye ijambo. Nitwa Colonel Tayadi Nshimiyimana Augustin, uzwi ku izina rya Bora Manase. Iryo pete rya koroneri ndikomora mu mutwe witwa intwaro witwa FDLR. Mbere y'uko ngira icyo mvuga, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, munyemerere mbashimire ineza n'urukundo mugirira Abanyarwanda, kuko kuba nanjye ndi mu ntambwe imbere yanyu nkeya zingana gutya ni urwo rukundo, niyo neza ugirira Abanyarwanda. Ntabwo wabishyira ku munzani ngo bibare, ubu byandenze, sinzi uko nabivuga. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni igihunga. Nk'uko abambanjirije babivuze, ngiye kwivuga, ariko ibyo ngiye kuvuga muri rusange bo bavuze ibyubaka igihugu, ariyo mpamvu mfite ipfunwe. Ngiye kuvuga ahubwo ibitari byiza, nkaba nsaba urubyiruko kugira ngo runtege amatwi, kuko abavuze bose bavuze aho bagejeje kandi heza, muri mu mutekano n'umunezero, hato ejo bitazabaponyuka. Kandi barakoze pe. Mvuka mu cyahoze ari Komini Karago, Irambura, mu kazu, nk'uko n'uwavuze yabivuze. Mu kazu rero burya hariho abari mu kazu n'abari ku kazu. Buriya mu kazu naho harimo ibibazo iwacu, sinabiyoberwa, kuko nubwo nari muto nararebaga, nari mfite n'amahirwe yo kubimenya, kubera ko ndi uwo mu muryango wari unakomeye, ko ndi mwishwa w'umukoloneli witwa Nkundiye. Hari hariya abo bita abahenda n'abo bita abungura. Iyo wabaga utari muri iyo miryango wabaga uri ku kazu, abo nibo bari mu kazu. Muno ntekereza ko hari abantu b'iwacu nimbesha baranyomoza. Amashuri abanza nayize i Rugamba, ayisumbuye nyiga kuri Janja. 94 nahunze ntari narangiza, nibwo ndi mu mwaka wa nyuma. 94 rero nahunze n'ababyeyi banjye, tuje i Mugunga. Tugeze i Mugunga, sindatindamo kubera ko abambanjirije hari uwabivuzeho, 96 inkambi zirasenyuka. Zisenyutse, kubera nyine amateka y'iwacu, sinashobora kugaruka mu Rwanda na ya idéologie hutu yari indimo, sinagomba kugaruka. Nakomeje mu mashyamba ya Kongo, ndiruka ngeze Itingitingi, nsanga Koroneli Renzaho ari kumwe n'abafaze barimo bashinga igisirikari. Ubwo nanjye mba ndinjiye. Naho twize amezi 2. Mu mpera z'ukwezi kwa kabiri, ubwo ari mu 97, haza ingabo za Laurent Desire Kabila zidukubita igitarako, buri wese acukwe. Njye nibonye Brazzaville, ahantu ibiti rukorera. Noneho mutege neza amatwi mwa rubyiruko mwe, kuva icyo gihe turi Tingitingi kugeza buno, mubyumve neza, niho ya idéologie yacu hutu, idéologie yo kwanga Abatutsi, kugira ngo mubyumve neza, yatangiriye, kuko niho batangiye gusesera igisirikare cya Kongo kugeza uyu munsi. Mugende murabyumva neza. Turi i Brazzaville haje délégation itubwira ko twaza tugafasha ubutegetsi bwa Laurent Desire Kabila kurwanya Umututsi, tukamusubiza i Kigali iyo yaturutse, kandi ko azaduherekeza ku giciro bizamusaba cyose. Twabyumvishe vuba, kuko kuvuga nyine Umututsi muri icyo gihe kwari nko, sinzi uko nabyita, ntabwo ibyo butekereje nibyo, niko byari bimeze. Bazanye icyombo cyitwa Wagenya, turacuzura aho bita za Emfondo, naho bajyanaho ikindi cyombo. Abari bari Central Africa nabo, ONU cyangwa se HCR yabapakiye amakamyo, ibazana aho bita kuri port, bambuka za Zongo. Ubu twese turi guhurira nyine muri Congo. Ubwo rero icyombo nari ndimo cyasohoreye abantu bita Nsele. Ubwo Interahamwe twari turi kumwe n'aba ex-FAR. Ex-FAR ni ukuvuga ingabo zatsinzwe. Bo bashoboye kurira indege bagana za Kananga, abandi baja muri Equateur. Njye nkomeza amasomo kubera ko nari naracikije nyine Tingitingi ko nababwiye. Ntabwo ndavuga ahantu hose nize kuko iminota manzi itarabinyemerera. Gusa Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, amasomo nagomba kwiga muri FDL narayarangije, ari kuyobora section, peloton na les grandes unités, ndetse nongeraho na formation y'ubutasi yari ikuriwe na Afande Murenzi, gusa niwamubonye na hano. Ni ukuvuga ngo muri 99 nuriye indege, tuvuye Injiri tuje muri Equateur, nsangayo ibatayo ya 123 yayoborwaga na Majoro Mureramanzi. Tugezeyo naho ntitwamaze igihe kinini, ko twamaze nk'amezi 6. N'ubundi ingabo ziva ahantu bita za Wapina na za Businga ziraturasa, tuhungira muri Central Africa. Muri Central Africa duhunga, hari koyi yavuye ahantu bita Abuzi yacu, aho kugira ngo tugendane iradukwepa, yigira hamwe n'aba FAC. Aba FAC nabo bita ni Force Armée Congolaise. Ubwo na n'uyu munsi iyo koyi iri muri ngabo za Kongo, n'uyu munsi nta makuru yaho yabo dufite. Tugeze i Bangi, twurira indege itujanira Lubumbashi. Tugeze i Lubumbashi n'ubundi badupakira mu makamyo, tujya ahantu bita Pweto. Mu 2000 Pweto naho haratomba, intambara yaho yari imeze nabi, dukora désengagement tuja i Kamina, ayo naho nakoreye n'iyo formation y'ubutasi. Muri 2002 baduhaye persona non grata, FARDC iraturasa. Ariko nubwo twe turi mu kigo ca Baka, hari harimo wari ex-FAR, mu gendarme witwaga Anacre, nibagiwe izina rye rindi, wari waroherejwe na generali majoro, chef d'état major witwa Rweca, ngo aze arareba ibyo FDLR irimo, amuhe raporo. Niwe watanze raporo no kutwataka Kamina. Byaraboroheye kubera ko nyine umva bafite icitso, ku buryo kuva muri icyo kigo we yasigayemo n'ama peloton abiri yacu. Ubu Anakre yagiye i Kinshasa, asanga nyine Rweca na ya ma peloton abiri. Ubu ni koroneri, akora muri DEMIAP i Kinshasa. Ikindi navuga, icyo gihe turi i Kamina twari dufite inkambi ahantu bita Rusuku, n'akandi gakambi kitwa Kica, n'akandi kitwa Cambombo, ni kurayirayi riva i Kamina rigana i Kananga. Yari imiryango igera hafi yose hamwe 1500, kuko no mu gitondo yarimo benshi bari baranze kuza muri iyo nkambi. Uyu munsi izo nkambi ntabwo zikiriho, zabaye za cité z'Abakongomani. Abo ngabo bose babaye Abakongomani, kandi barindwaga n'umumajoro witwaga Adiriye Kwitonda wo muri promotion 29 SM muri FAR. Uyu munsi bariyo. Amakuru dufite ni uko abana twasizeyo n'abagiye bavuka ubu nibo bari kuja kuri cadette aho bita ku Turabo i Kananga, bagenda nk'Abakongomani. Ubwo rero dukomeze rwa rugendo. Nari ndi muri Kamina, turazamutse tugiye mu mashyamba, turaje. Ubwo njye natangiye iby'iperereza nyine, nibonye Masisi na Rucuro. Ariko tugeze za Masisi habayeho ikintu cyitwa brassage. Brassage kwari gufata imitwe yitwaje intwaro ukazivanga n'ingabo za leta, nibyo bise brassage. Icyo gihe hari uwitwa Mbangu Mbangu wabaga muri Kare hariya muri Kahuzi Biega, n'uwo bita Karatika. Abasirikare bafite bose barabafata, barabajyana, baja muri brassage. Uyu munsi Mbangu Mbangu ni koroneri, ayobora i régiment muri Ituri, naho Karatika ni lieutenant colonel, ayobora ibatayo, ari Misisi aho bita muri Fizi. Mwumve ya FARDC, kubwira urubyiruko bari bagerageza kunyumva cyane. Nyuma y'imyaka 4, muri 2009, habaye ibyo bita mixage. Mixage n'ubundi kwari uguhuza ingabo zitari zaragiye muri brassage. Ubwo n'icyama cyari cyaravutse cyitwa PARCO, cyari kiyobowe n'uwitwa Mugabo Hasani, nawe w'Umuhutu wo muri Masisi. Ariko iyo PARCO nayo mbibutse ko yashinzwe na Generale Omega Ipinga, anaforoma aba cadres bayo muri ya système nyine ya idéologie hutu. Baje kugenda, hari wayoboraga ibatayo muri iyo PARECO witwa Jagwari. 96 inkambi zisenyuka, uwo Jagwari ababyeyi be barapfuye, arerwa n'Abakongomani. Ubwo aja muri icyo cya PARECO nyine, agenda ajanye n'amakoyi abiri. Hari undi witwa Dariyo Hakizimana, nawe agenda yajanye n'ikoyi imwe. Uyu munsi Jagwari ni commandant régiment Beni, ni koroneri. Uwo Dariyo Hakizimana ni lieutenant colonel, abayobora batayo iri kurwanira cyangwa se iri ifite défense i Walikale. Urumva ubwo ko natangiye, abasirikare bamaze kuba benshi muri FARDC, kugenda ndababara ikoyi. Ubundi akenshi ikoyi bigizwe n'amapeloton atatu. Ipeloton akenshi bigizwe n'abasirikare 36. Mugende murabara, murebe abasirikare bamaze kugerayo. Muri 2014 nabwo nahawe mission na Général Omega. Ubwo ngeze noneho mu kajagari nanjye nateje, cyakora murambabarira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuko mwambabariye n'ubundi déjà ahangaha buriya mpavanye maîtrise ya Ndi Umunyarwanda, yiyongeye kuri licence navanye Mutobo ya sinzi ukuntu nayita, kuko imutobo niho nabereye Umunyarwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo gihe Omega ampa mission yo kuja kurundanya urubyiruko rwo muri Masisi, Rutshuru na Kalehe, kubera ko twari tuvuye mu ntambara ya Mutomboke, abasirikare badushizeho, hiyongeyeho indi operasiyo yarabaye imbere yaho muri 2009 yitwaga Umoja Wetu, yari yatwaye abasirikare benshi, dusigaye turi nkeho. Ampa message avuga: "Tugende ubabwire uti iriya Mutomboke mureba ntabwo ariyo, ahubwo inyuma hihishe Umututsi, kandi ntaza ari kwica, ntabwo azarobanura Umuhutu wo mu Rwanda n'uwo muri Congo, twese bazatwicira hamwe." Ariko icyari objectif, icyari kigenderewe ni ikihe? Kwari ukugira ngo FDLR ikomeze gukontorora na zone bavuyemo, kuko bazaba bafitemo abariye. Ikindi kwari ukugira ngo bakomeze kugarida confiance ku baturage bo muri Masisi na Rutshuru na Kalehe, noneho no kuba habaye ibibazo bashobora kuba babahishe. Nicyo cyari kigenderewe. Ubwo rero narumviye, mpita ntangira tournée, ndamanuka nje i Bukombo. Abazi Bukombo, abitwa za Kazuba, mpasanga Général Domi Ndaruhutse, ayobora icyama cyitwa CMC ubu ngubu. Arabyemera, babyakira vuba. Tumaze kuvugana hamaze iminsi 3, nkomeza ngana muri Masisi, muri Bashari Mukoto, ahitwa Nyabikeri. Nyabikeri mpahurira n'uwitwa Koroneli Nzayi na Koroneli Jean Marie Bonane, ubu ayobora icyama cyitwa Nyatura abazungu. Nkomeza muri Sud Masisi, aho bita muri Nyamaboko, mpasanga aho bita Delta Dusabe Gashamari, ari kumwe na Koroneli Mangara. Noneho ndangiza urugendo rwanjye i Rumbishi, aho nabonanye n'uwo bita Karume na Koroneli Bizagwira, babyakira neza, kugeza na n'uyu munsi baracyakorana. Ndagira ngo munyemerere noneho mbabwire, uretse aba ngaba bamaze kuvuga, mbabwire abandi bakada bafatiye amafunzo muri FDLR kandi bakaba bakomeye muri FARDC. Hari uwitwa Karendo Padiri. Karendo Padiri, igisirikari cye ni afande Rwarakabije wamuhaye abantu bo kumuforoma. Arangije kwiga, yumva yizeye, aje Kinshasa. Ubu niwe ushinzwe réserve muri Congo Kinshasa. Hari Général de brigade Mugabo Hasani. Uriya Mugabo Hasani, tukiri mu makambi yari umucombattant. Turi mu makambi atarasenyuka, les ex-FAR bohereje abantu bo kuja kwigisha abacombattants. Ni ukuvuga ngo Mugabo ibitekerezo bye. N'ibya ex-FAR cyangwa se ibyacu twari dufite ntaho bitaniye. Ubu nawe aba i Kinshasa. Noneho hari n'uwo bita Mwami Bigembe, turi ku nkiko. Mwami Bigembe ubundi yari umuhigi aho bita i Gatoyi. Tugezeyo bamujyana mu byo bitaga CN Rumuri, amuha abakadire bo kumuforoma, ababaye umunyepolitike gutyo ukomeye. Ubu niwe mwami wa Gatoyi. Ndagira ngo mbabwire ahandi imbaraga FDLR zivana hatari abasirikari, abadepite. Hari hakurya habaho bita abadepite provincial n'abadepite national. Abadepite bose bakomoka aho twakontororaga ntibashobora gutora tutari twatora twebwe. Buriya ni ukuvuga hari abadepite national n'abadepite provincial twashizeho. Iyo umuturage yazaga gutora, twabazaga twamubwira uwo adutorera mbere y'uko atora undi. Nko muri Masisi bari abasebishimane gutyo batowe Rubuga, bari abasafari Nganizi, ba Safari Nyagatare, ba Kirivita Sebujangwe, ba Seninga Habinshuti, ba Ndayishimiye Juste. Ndetse muri Walikale witwa Munubo Juvenal, no muri Sud hari uwitwa Bitakwira muri za Fizi. Bari abadepite. Ni ukuvuga mbere y'aho barazaga nyine bakanegosiya, bakabwira abayobozi icyo bazamarira FDLR, ariko bakaza bafite amakori y'imiti, amakori y'amafaranga. Birumvikana kuko muri FDLR udafite ntabapfa kukwakira nyine, namwe murabyumva kuko ni icyama nyine. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagira ngo ngire icyo mvuga ku byerekeye isano riri hagati ya FDLR, Mayimayi Nyatura n'ukuntu babaye Abazarendo, ndetse MONUSCO, FARDC, Abarundi, amasano ni ayahe? Ndabanza mpere ku Barundi. Abambanjirije yavuze ukuntu yagiye kwigisha i Burundi, ariko hari akantu yibagiwe. Hari radiyo yari Radiyo Rwanda mbere ya 94. Twambuka ari hakurya, hari umuntu wari uyifite witwaga niba ari Kayijuka, hari niba ntibeshe, cyangwa se Kayinamura, Enjenyeri Kayinamura. Twageze mu buhungiro ahita ayijyana i Burundi. Ubu yitwa Radiyo Rema, ni aba CNDD bayifite bayikoresha, iyobowe n'uwitwa Kamanzi Jean Claude. Ako wenda ni ukugira ngo nkamwibutse, cyangwa niba atari byo ubwo nawe aragira. Noneho ngarutse ku Barundi, nongeye ku gihe cyo mbavugaho, Abarundi bafite idéologie yacu nyine ya Hutu yo kwanga Abatutsi, kuko CNDD FDD ishingwa i Lubumbashi na za Pweto barenzeho babigizemo uruhare. Bivugitse ngo bagendera ku mafunzo cyangwa se ku nama aba ex-FAR babaga babahaye, na n'uyu munsi niyo bafite, kuko nagize amahirwe muri 2015, sinzi niba icyo gihe kuba nabamenya nagize amahirwe, ariko ndabazi neza. 2015 n'ubundi bampayeyo mission nk'umuntu wari ushinzwe iperereza ryo hanze, mara y'amezi 5. Icyo gihe Nkurunziza yari akiriho, ariko nimugoroba iyo twabaga turi nko kuri Hotel du Lac, nta bindi babaga bari gupanga Abatutsi nibuze umwe cyangwa babiri ukuntu barabica. Ni gutyo déjà hari nk'umujenerali de brigade witwa Kararuza bamurashe ari yondi, baraye babitegura. Nje sinari mbazi uretse kuba mbyumva babivuga. Ariko idéologie ntabwo navuga ngo ni Abarundi bose, mubyumve neza, ariko aba CNDD-FDD 80% idéologie yabo ni ya yindi yacu yo kwanga Umututsi, cyane ko abitwa ba Agricole bari abakada bose ba Disimasi, abenshi bakoreye training twazikoreye hamwe, nta nibo bacumbikiye mon frère witwa Jeva barabana. Hari ikindi Abarundi rero bahuriyeho na MONUSCO na FDLR n'Abazarendo, twabishira hano hafi kuri cya gitero cyabaye cya M23 ibarasa hari i Goma. Buriya M23 yabatesheje ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo MONUSCO hariya muri Goma yabaga ishinzwe renseignement technique. Mu gihe FDLR yo yabaga ishinzwe gushaka renseignement yo ku butaka, kumenya uko RDF yideployinze n'uko ku mupaka hameze, FARDC yo igashaka ibikoresho kugira ngo bazambuke bafite amakuru ahagije yo kurwana. Niyo babaga bari mu nama de coordination y'ukuntu ibitero bizagenda, coordination bayihaga FDLR yari ihagarariwe na Colonel Ruhinda wayoboraga CRAP. Ubwo babonye birapfuye rero, Kinshasa ihita ifata FDLR kubera wenda igitutu cy'amahanga, niko ntekereza. FDLR bayigira Abazalendo. Abazalendo bisobanuye ngo abakunda gihugu. Bivugitse ngo uyu munsi FDLR ntiwayibona, kuko ntiwayivangura na FARDC, ntiwayivangura na Nyatura, ntiwayivangura na Mayimayi yo kwa Karayire, ntiwayivangura n'abo basirikari bose, kuko bo Tshisekedi yabasize mu gatebo kamwe. Ndagira ngo munyemerere mbabwire aho ubushobozi n'umutungo FDLR bivana. FDLR yambuka, ibintu byose byari byarayishizeho, ariko amafaranga ntibayabura n'ibikoresho ntibabibura. Ndahera ku bikoresho. Hari abantu bagiye batanga ibikoresho. Hari nk'uwitwa Rugayi David, ni général de brigade. Abenshi n'ubundi nk'abantu bize kuri Janja baramuzi, kuko nanjye yaranyigishije Janja. Bavuga ko akomoka muri Mutura, mu cyahoze ari Mutura. Yaduhaye ibikoresho. Abaturage bo muri groupement ya Ufamando ya mbere n'iya kabiri bamaze ibyumweru 2 bikora, bayivana i Minova babizana i Kibuye twabaga. Hari uwo Colonel Tokolonga, Général Major Mayanga, Général de Brigade Mugabo. Abo bo batanze imbunda n'amasasu ku buryo kubivuga umubare byo nta nubwo nabishobora, byinshi. Ariyo mpamvu turahagera. Ikibazo cy'imbunda ziri hari ahantu ntabwo zireba igihugu kimwe. Hari tujye ku buhinzi, dushake no ku mafaranga. Ubwo tugiye mu by'amafaranga, tuvuye mu by'intwaro. FDLR FOCA, ahantu twahingaga mpagereranije hasumba akarere kacu ka Nyabihu. Urebye nk'ikibaya cya Gishishe, cya Kibirizi, cya Kawumiro, urebye groupement ya Binza, ukareba aho bita za Kinyandoni, ukaza hano Itongo za Kazaroho, ni ibibaya binini cyane. Kandi abaturage twakoreshaga, abaturage babaga bafite sarongo iminsi 2 mu cyumweru bagomba kuduhingira, bakabona nabo kuja kwihingira. Kandi kuja guhinga, baje guhinga aho twabatishije hegitari, tukabatisha amadolari 80, yazanezamo akaduha ibiro 40 by'impungure cyangwa se by'ibishyimbo cyangwa se bya soya. Namwe ubwo murumva iyo myaka kuntu ingana. Tugeze i Nyakagina hano hejuru ya Goma, ho twaragurishije nk'amasambu twahawe n'ababyeyi. Ni ahantu hanini cyane. Hegitari twajaga turayigurisha amadolari 350. Abantu barahurura n'abategetsi baraza baragura nyine. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nubwo FDLR yakwiye iyo hose, idéologie ikaba yarambutse imipaka, kuyirwanya niyo navuye, ntabwo FARDC byayorohera hatarimo ukuboko kw'abandi bantu, kubera ko nababwiye ko bamaze kwivanga. Kuyirwanya rero bireba abantu benshi. Mbere na mbere bibanza byatureba twebwe Abanyarwanda, kuko muri twe harimo n'abatanga inkunga kuri FDLR batabizi. Hari abaturage bakura mu Bakongomani ngo babashakire bene wabo, bababwire bere kuzirirwa bataha ngo barakatiwe, ari ukugira ngo bagume mu masambu yabo no mu mazu yabo, ubwo bakaba babagumishijeyo. Hari. Abarundi ni abavuze hari na Kinshasa babateye inkunga. Ariko nk'u Rwanda, nk'ibihugu bya East Africa bimaze kumenya izo ntwaro zose zanyanyagiye muri kariya karere, kubera ko idéologie twari dufite nyine ni iyo gutsinsura Umututsi, twamara gufata igihugu cy'u Rwanda tugakomereza mu Bugande, Kenya, tugakomeza muri Somaliya, kuko u Rwanda ntabwo waruturamo uturanye n'abandi Batutsi, kandi ari Abatutsi tugomba gutsinsura. Abantu rero barebera mu ndorerwamo ko FDLR ishaka u Rwanda rwonyine, baribeshya cyane rwose. Kandi na niyo idéologie ya Tshisekedi. Nta nubwo rero, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, narangiza ntabashimiye igitekerezo cyiza mwagize cyo gushinga ikigo cya Mutobo. Hari ahantu narahageze haramvura. Njyewe naje mfashwe, nagize ibyago nza mfashwe nk'umusirikari, nza nzi ko Umututsi agiye kunyica, kumbi ahubwo bya binini nitaga ibyago nibyo navanyemo umunezero. Narahageze baranyigisha, mpava ndi Umunyarwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, intore watoje ni nziza pe. Njya gusohoka muri phase ya 68 babona, kuko nahageze narashokonkoye, mfite isharankima mu gahanga, ariko urabona uyu munsi ndi umusirimu. Baravuga bati: "Buri ugiye kuba ikibazo kuri leta." Bahita bampa akazi, mba site manager hano Impazi, mpavana n'amafaranga, ndetse ngura parcelle. Ubwo ningira n'amahirwe nzabona yo kuyubaka. Ibyo byose ni ukubera ubuyobozi bwiza, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nkaba rero mbashimiye Imana yakuduhaye, yaguhaye u Rwanda, yakuduhereye igihe. Murakoze.